Yes! Twongeye twabagarukiye kabisa kuri episode ya 33 kabisa kabisa. Hano rero ni ukuvuga ngo iyi episode yacu aha ngaha twabashije kuba twabonamo utuntu twiza cyane, aho twabonye ko hano ngaha Iribagiza mukuru we yabashije kuba yamenya aho afungiranye, yabonye aho afungiranye kabisa. Hano iyi Fabiola akimara kuvamo kumuha ibyo kurya, twabonye ko hano Kanyana yabashije kubona aho afungiranye, kandi twabonye ko Kanyana yari yaganiriye ho na coach we ko bagomba gushakisha ahantu ari, byanga byakunda bakamukuramo. Ese wowe urabona bari bumukuremo? Ni ibintu tugomba gukurikirana hano kabisa tukareba. Ikindi kandi hano ngaha twabonye Cyusa nk'uko muri kumubona aho ngaho kabisa, aha akazi uno muhungu w'iwabo wo ko kujya kumunekera mu rugo iwabo kwa Iribagiza, akajya kureba ahantu Iribagiza ari. Ese ibi byo Cyusa arabigeraho? Bikomeje hano kuba ibintu by'ibibazo cyane, turareba niba Cyusa ari bubigereho koko, niba ari bujye kuneka uno muhungu wo kwa Cyusa, ari bujye kuneka muri ruriya rugo kandi baba babiziranyeho we na Fabiola imipango yose. Ese ntago azabimubwira? Ntago azabibwira Fabiola ko yatumwe na Cyusa kuza kuneka, cyangwa azanekera Cyusa neza? Ni ibintu tugomba gukurikirana kabisa tukareba tugashira amatsiko. Icyo nakubwira ko hano inzira y'umusaraba ikomeje kuba inzira y'umusaraba. Inzira y'umusaraba, inzira y'umusaraba ni ndende, oh ni ndende. Inzira y'umusaraba, inzira y'umusaraba ni ndende, oh ni ndende. Inyurwamo n'uyizi kandi yihanganye, afite imbaraga, afite gukomera. Ibigeragezo wahuriramo nabyo si bikeya. Iyi ni inzira y'umusaraba anyuramo, ni urugendo rw'urukundo rukomeye kuri njyewe. Nubwo ntotezwa ngakubitwa, siniheba, siniheba, oya, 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 winsiga, winsigira irungu, umutima wanjye uragukeneye. Subiza amaso inyuma, subiza amaso inyuma, subiza amaso inyuma, wibuke bya bihe. Subiza amaso inyuma. Ikintu nagenda nakubwiye hano ngaha kabisa ni uko Cyusa yabashije kuba asaba ubufasha papa we bwo kujya muri uriya muryango kubaza aho Iribagiza ari, bagashaka ko Iribagiza yakongera guhura na Cyusa bwa rimwe, akongera akamureba. Nibwo bufasha hano Cyusa kabisa yasabye se umubyara, se nawe yabyemeye. Ese azajya muri uriya muryango avuga ngo iki? Azajya yabaza ngo iki? Iribagiza muhungu wanjye ngo amurebe bwa nyuma, bibwira Rugema tuzi. Reka turebe aho bizaherera kabisa. Ngira ngo nkubwire ngo iyi ni inzira y'umusaraba, nta handi uyisanga ni kuri Big Family, Big Family kabisa. Kandi nkubwira ngo aha ngaha uba wumva ubusesenguzi bugezweho kabisa kuri episode pa episode, ni kuri Future Empire. Wowe rero utarakanda subscribe, utarandika muri comment akantu kabisa, utarakora like na share, byose kabisa uyu ni wo mwanya wo kugira ngo ubikore, kugira ngo dukomeze tubagezeho ibyo mwifuza kabisa. Imana ibahe umugisha, reka tubonane. Ku kandi gace, sawa sawa. Inzira y'umusaraba, inzira y'umusaraba ni ndende, oh ni ndende. Inzira y'umusaraba, inzira y'umusaraba ni ndende, oh ni ndende. Inyurwamo n'uyizi kandi yihanganye, afite imbaraga, afite gukomera. Ibigeragezo wahuriramo nabyo si bikeya. Iyi ni inzira y'umusaraba anyuramo, ni urugendo rw'urukundo rukomeye kuri njye.